I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got My baby. Byari sawa. Ego. Yeah. Baby. Ako na. Ego. Nzagaruka. Oya shu. Baby. Oui. Ibintu wankoreye. Sha. Shu. Gusa urera nishimye. Nzagaruka vuba kandi nzagukumbura. Nanjye nari nkigukeneye none kugukumbura none n'umunota umwe. Yego. Uciye. Nzagaruka. Sibyo? Shubaza. Vuba kandi. Wasezera basi. Sezera. Gatoya. Shu. Oui. Wapi. Byiza bo. Sahi rero tuvugana. Uriya mukaritasi ngo ni Aime wakuzanye. Aime. Sinshaka ejo, sinshaka mu masaha arenze 3. Sibyo? Iminota 30 ndamukeneye mu maso yanjye. Sibyo? Ndamushaka cyane. Cyane. Urabikora cyangwa ntubikora? Ndabikora boss. Sibyo se umuhungu wanjye? Ibyo boss. Okay. Ese shapeti bite? Nta kibazo boss. Akazi urakabashije neza? Cyane pe. Nese umuntu akubangamiye ikintu wakurura hafi wamukorera ni nk'igiki muri business yawe kugira ngo idahomba wakora iki? Boss, umuntu wese ukubangamiye nta kintu imbereho boss, ni ukumukura mu nzira. Kumukura mu nzira hari ukumuhigika, hari ukumukura mu nzira ushatse kuvuga ni gute? Boss, ni ukumukura mu nzira mvuga ni ukumwica nta kindi. Sawa. Ndumva uri mu kazi sha. Umuhungu wanjye urabyumva ute? Ndabona ari sawa. Ariko mama nawe n'inzira zapfanya Ese waramukiye mwana we? Waramukiye. Waramutse neza mama. Aho wishimye? Uvuye he se? Ariko mama ukuri gusa neza. Mbega mama, ariko mama uyu munsi uragatangaza neza. Urasa neza. Wabaye nk'umwamikazi. Eka? Mana nyagasani. Umva. Ahantu mvu nako ndi kuvuga nyine hari ahantu mbonye uturutse, ubundi wari ukora iki mu bishyimbo ko nzirekera aho ngaho. Ndabona ibintu byose byabaye ibitangaza kuri wowe, byashushanye byabaye zahabu. Ahantu uvuye ahubwo wowe uvuye mwana, ko nagushatse mu gitondo nkakubura. Kirezi mwana wanjye mbwiza kuri ahantu uvuye mu rugo mu kanya gatoya, ntago nagiye kare mwana wanjye. Ntukamishe. Aya mama wizana ibintu byo kurakara. Oya ntago ndakaye mwana wanjye, ujye umenya ko ari wowe ufite. Ese ndakarire nde wundi? Oya rero wizana ibintu byo kumbaza. Ye niba nkubwiye ngo usa neza nyine byemere usa neza. Ufite ibyishimo bitandukanye pe mwana wanjye, mbwiza ukuri. Mbwiza ukuri ahantu ukuye ibyishimo mwana wanjye, ahantu wakura ibyishimo ntago nahagaye. Mama nta handi kuba ngo ufite byonyine. Biba byaneje. Noneho ukuntu ndi kukubona usa neza. Ese we. Ubu nta kintu cyaraguru hariya nkayavuga. Ni mama Kirezi, ni mama nde? Erega wimishe ejo bundi nabonye message muri telefone yawe mu gitondo. Mama wikikanga humura. Biriya bihe natwe twabiciyemo. Ariko mwana wanjye ujye wirinda. Ujye umenya ko ari wowe ndeba. Mama naringize ngo ugiye kundakarira, uzane bimwe by'ababyeyi b'iki gihe cyo ngukundira nyine, ntabwo ujya ukomeza ibintu. Ni inshuti bisanzwe nyine, nagiye kureba nta bintu bikaze bihari. Ubu nta mabara mwakoze mwana wanjye, ntiyagushutse. Ase mama ukubizi koko nabitinyuka. Ntabwo nabikora rwose. Ko mbona iri tama ryatukuye, ni urushyi bakubiseho cyangwa warose wikuta ku rukuta rw'inzu? Mama sinzi ukuntu byagenze ariko umva ndakureba ikora bikangu. Izu ni hari bizu yashyizeho. None mama urumva yampaye bizu maze yishushanya ku itama. Abizi se ko ari iby'abatoya mwana wanjye. Biva muri ibyo byakera. Ngaho tugende umerekeza uze undanduze udushyimbo hano. Ariko rero ugomba kwirinda. Ariko kamubwire. Uyu munsi wawe mwiza mama, ntabwo ushobora kubyumva. Cyane. Wawugiremo ibyishimo byinshi. Aya ndi kukureba pe, mbona ufite umunaniro mwinshi, wasekuraga imyumbati. Ako mama nawe none se uzi ko ari hano hirya naringiye? Cyangwa baguhuje amasaka? Ego. Ariko se mama, oya ahubwo ni ukubera nagenze urugendo runini. Uzi gutega bisi, cyakoze mama kamubwire. Hari ibintu mba numva ntazi. Ibintu byo gutega bisi ugenda ubyigana n'abantu. Hari kure se? Ku buryo unanirwa umutima ugatera nkabyumva ndaho uziko wagira ngo wagiye guhinga wa mushike ugenda muri bisi. Iyo bisi sinkayigendemo. Bisi yakubirishije icyuya kujyana n'ubwo amatama y'umutukuma. Ako mama nawe cyakoze ndumva ngifite akazi kenshi. Basi ejo uzareke tujyane njye kugutegera bisi uwo buryo biba bimeze. Mana yanjye. Aro boss. Ubu ngubu ndi hanze ku rugo rwawe, ntabwo nshaka ko abantu batubona, ngwino hari akantu nshaka kukubwira. Ndi hanze rwose, sohoka sohoka. Tebuka karihutirwa nta kibazo. Kari sawa. Gahunda ifashe gute? Ifashe neza ariko nta kantu nshaka kukubwiraho gato. Wa mugiye ngo nime namubonye. Ariko hari ikintu nshaka. Nshaka ibikoresho. Mfasha peti. Ugiye kugenda mu rugo urumva? Unzanire ibyuma bibiri, sibyo? Unzanire n'uduhiri dutatu, sibyo? Unzanire n'umugozi. Yego boss. Iyo mbwa ndashaka kuyinzanira wayiziritse. Yego. Niba ngombwa unzanire n'umutwe. Ndabikora kabisa. Shani karibu tu. Yes. Hano mu rugo. Shaka umeze neza. Kibazo pe. Shani mubaye. Mene twavuganye yigo twavuganye mene nani. Arimo. Arimo nta kibazo. Twababwira tuhageze nta kibazo. Karibu. Seko mbona sitara na amahoro. Akantu kari kano yasi sheri. Okay. Mami bamwita nk'abazungu ni sheri wanjye turigana. Yego. Kizira kataruga mbere ryumvisira. Ah, ni karibu nk'abazungu. Mwicare. Okay, murakoze. Niriwe mutasa mami. Niriwe neza. Okay. None se ndamuje. Niriwe neza nanjye naribe. Ah, none se Linda, ubwiye ko mwigana waruvuye ku ishuri. None se no munsi wize? Yego twize. Mama uyu ni sheri wanjye turigana kandi urabizi ngomba kugira boyfriend. Ubwo ngubwo ni umuntu mukuru ntabwo ari ibintu navuga ati ngo musobanurire buri kimwe nawe yagusobanurira. Si byo se? Ego, nibyo turakundana ariko turanigana. Ubwo rero muri ubwo buryo nje kureba mu rugo, ifuje kunzana mu rugo. Uretse ko umwanya uba wanabuze, bafite byinshi ndi gukora, ndaniga nkanabifatanya, biba bigoye. Ndi kubona ari amakampani y'imodoka nayanjye. Yego. Nayawe? Nayanjye. Hey. Kampani z'imodoka? Z'imodoka. Iriya sitasiyo iri haruguru yanditseho nk'abazungu nayo ni iyanjye. Ntabwo ari mu Rwanda gusa, no hanze mfite ibikorwa byinshi, amakampani, amasitasiyo, kwanda amakampani y'imodoka. Ubwo ngiye gutegura n'uruganda rw'imyenda rwanditseho nk'abazungu. Ibintu byose uzajya ubona byanditseho nk'abazungu ni ibyanjye. Niyo mpamvu nakomezaga mbabwira yuko nkuzi iryo zina. Ntubaze ni ibyo ngibyo. Hari ubwato bw'icyombo ntigeze mbona bwanditseho nk'abazungu. Yego. Nabwo n'ubwanjye, n'ubwanjye. Hari ko numva nk'abazungu. Hari n'amahoteli mfite hariya yanditseho nk'abazungu. Uzayabona, uzayabona. Ibyo byose ni ibyawe. Ni ibyanjye. Niyo mpamvu koko ntabwo byakora kujya nk'abazungu. Ntabwo byakora kujya gukunda n'umukobwa wanjye pe. Biragoye koko ko nta mwanya uba ufite. Ufite umwanya mutoya. No kwiga nigira online. Wigira online. Okay. Ntabwo se mwama nimero yanyu. Nimero y'umukobwa wanjye ntabwo ikibiriho. Oh, koko se ujya umpamagara ukumva ntabwo iriho. Twayimuha nta kibazo. Koko se mami? Reka nyimuhe. Oya nta kibazo, nta kibazo. Okay, nari. Yubake Movie TV. Hano turi kuri set ya Movie TV, turi kumwe n'abakinnyi ba filime ibyamamare harimo uwo bita Naomi. Bakaba bari gukina filime bise bayita Kisirani. Ko numvira nk'ibintu bikaze cyane. Rero mwatangariza abakunzi banyu ino filime igihe muzajya muyibagezaho. Iyi filime murumva ko ni Kiss Love, ni ibintu bijyanye n'urukundo, umutima w'umutuku nta mukara, urabyumva birumvikana. Hanyuma filime ikazajya isohoka buri wa gatandatu, turavuga muri weekend abakundanye begeranye kwa kundi. Ariko muri buwate kwa kundi gutya. Umubiri ku wundi, umutima ku wundi. Hanyuma turasaba abafana bacu bazajya bayisenga kuri Iyubake Movie TV. Hanyuma kandi ibintu biba biriho ni ibintu by'urukundo gusa. Yes, akenshi bajya bavuga ko abantu ibintu bakina rimwe na rimwe hari igihe biba bibarimo, niko biba bimeze. Biba bibarimo ariko se uyu ngundi ndabona bimurimo mubaze. Hano muri filime yanyu Kiss Love, Kiss niki? Kisi se barasa umunwa kuwundi ngo mwe. Siko numva babivuga. Ni umunwa kuwundi ni kibizo. Cyambaye. Wapi ntabwo n'abakobwa mugasomana gutyo. Umukobwa ubanza aribande. Aha, ubwo se urukundo mararufite? Umukobwa afite urukundo yarambye ariko ngo afite umuntu yaruhaye. Reka turebemo hano. Wowe wa mugabo we ubu ufite urukundo? Rurahari cyane. Ko mbona ureba nk'umuntu utarugira. Rurahari pe, ahubwo narashize. Reka ndebe, wowe ugira urukundo? Njyewe. Yes. Rwarandenze. Abaye gare. Ukunda ndemo hano muri aba bantu? Ukunda nde? Yes. Abazo. Akunda nk'aba. Amba, arabazabibona bagire ngo harimo abatinganye ndajya. Aya giye yiharengeye. Wowe uri muri filime, iyi filime uyirimo. Ugira urukundo? Cyane rukundo. Ubwo ugira n'ibibizu byinshi cyane ko bavuze hano ngo ni Kiss. Kiss Love. Kiss Love kibizu. Ngaho bizu rura mukobwa turebe. Amasoni ni yabikora. Ahiye. Uratwibye. Aramwibye. Ariko cyane. Hano rero ibintu birakaze. Narinzi kuri buze kugira isoni. Ngaho. Ngaho bizu uwo muntu turebe. Kibizu. Uhe. Bizu uri inyuma yawe. Baratwibye cameraman. Hano ni agashya gusa ngira ngo mwabibonye. Mugende mujye umukande subscribe, like, share, comment. Umustar ufite ibikapu byinshi narakabizi wayatanga. Umva nk'umuntu.